Hari n'undi muntu watubajije uti: "Ese wamenya ute igituba kinini?" Igituba kinini rero kukimenya, urumva umuntu abaje gutyo ahita yibaza: ese ni kinini inyuma? Kuko abagabo bakunda ibituba binini, by the way. Ariko ushobora guhita wibaza: ese ni kinini inyuma, ni kinini imbere muri wa mwenge? Umuntu nyine ahita yibaza icyo umuntu yashatse kubaza, kuko hari nk'umugabo ushobora kuba afite wenda igitsina kinini, yangura nk'umukobwa cyane. Wenda twanjye nko ku bakobwa, abakobwa wenda ntibajya bapfa kunyara. Mbese ntabwo biba ari ibintu biba byoroshye. Nta nubwo umugore wenda uko aba ameze ariko n'umukobwa aba ameze. Hari nk'igihe ushobora kurongora wari umenyereye nka wa mugore nyine ushyiramo kigahita kijyamo, igahita ijyamo yose, wajya kuba ufite akantu gato nyine wenda bashyiramo ukabona ntijyamo, wagira uti ukabona arataka, ukabona arasakuza, ukabona nyine byanze. Ushobora guhita wibaza uti: "Se ubwo nibwo bunini bwacyo? Se bunini se ni inyuma?" Ubundi ahanini duhere ku bunini wenda bwo mu mwenge wo mu gituba cy'umugore. Ahanini biterwa n'igihe aba amaze akora imibonano, cyangwa se bitewe n'imboro zimujyamo uko ziba zingana, kuko hari nk'ubwoko bw'imboro uba usanga, urugero wenda nk'uruhosho, ubona ni iba ari nini ukuntu, ku buryo usanga nk'abagore babo usanga hari igihe nk'ibituba byo nyine uba usanga ari binini, ku buryo ahuye n'uwo muntu ufite imboro nini neza rwose ijyamo ukumva birahuye. Ariko nanone hari nanone abagabo uba usanga bakunda ahegeranye, kuko hari nimba umuntu afite akantu gatoya, ari wenda afite utwo dutoya, wenda indiga cyangwa se iki, nimba azahura n'uwo mugore wari usanzwe umenyereye gushyiramo ibintu binini, ntabwo azapfa kumwemeza, nta nubwo kandi bizagera ubu. Ntihandi usanga umugabo ahita ashaka kurongora mu kibuno, kuko yumvishe ku gituba birangaye cyane. So ubwo rero kugira ngo umenye umuntu ufite igituba kinini, bisaba nimba ari ku byerekeranye no kumva ingano y'igituba kirimo imbere, bisaba abanza umurongo nyine ubyumve kugira ngo wumve uko hangana. Kandi ahanini hari igihe haba hafite ingano bitewe n'imboro asanzwe ahura nazo, ariko bayidara ni plastique, uko aba ingana kose, bitewe n'ukuntu bitwayemo byajyamo kandi bikagenda neza, utitaye kuba ari nini bingana gute, wayishyiramo ikajyamo bitewe n'ukuntu wabyitwayemo, kuko ntabwo abantu bagira imboro zingana, nabwo abantu bagira ibituba bingana. Ikindi nkeka nimba igituba cy'imbere, nimba ari kuriya cy'imbere, kuko abenshi wenda abagabo benshi bakunda cya gituba bita kibundankari, kuko kiba kigaragara n'inyuma. Hari nk'igihe uba usanga ushobora kukibona bitewe wenda n'umwenda. Niba umugore yambaye nk'ipantaro wenda akayizamura gutya, hari igihe uhita ubona ubwoko bwayo. Iyo ari amapantaro mato nyine abegereye cyane, hari igihe uhita ubona ubwoko bw'igituba cye nyine tu. Nimba ushaka kumenya wenda nko kuri uriya muntu wabajije uti: "Wamenya ufite igituba kinini?" Nimba ari ibyerekeranye wenda n'inyuma bigaragara physically, ushobora kubibona bitewe n'imyenda yambaye. Kimwe ko ashobora no kwambara umwenda ntube wamenya ubwoko bwacyo, ariko nanone akuyemo ukamubona, ahita umenya ubwoko bwacyo. So abenshi rero bibona bitewe n'imyenda yambaye. Abenshi bakunda ibinini biriya biba bije imbere bigaragara cyane, kuko nibyo bibakurura. Nk'iyo ukibona nka kuriya wenda nk'umuntu wenda yashwandaritse, ubona nyine igiteye sentiment kuruta wenda uko umuntu aba afite umushokanyi wibereye inyuma. Ariko hari n'abagabo usanga bakunda umushokanyi bitewe n'uko wenda bakunda gukora utw'inyuma. Icyo ngicyo nuko yambaye imyenda ntabwo wapfa kukibona. So ku muntu wari ufite amatsiko rero yo kwibaza uti: "Ese nigute utamenya umugore ufite igitsina kinini, igituba kinini?" Ushobora kubibona bitewe n'imyenda cyangwa se wenda yakuyemo. Ariko nimba ari ubunini bw'ingano yo mo imbere, byaterwa, wabyumva wamurongoye, ariko ko yaba cyaba kingana kose nuko kaba ari gato kangana gute, abaye atari isugi wenda ngo birakugora, byaryo bitewe n'ukuntu wabyitwayemo. So ndakeka wari ufite ikibazo kimeze nka gutyo: nigute utamenya igituba kinini? Nizeye ko yasubijwe, n'abandi nk'abo ngabo nizeye ko basubijwe. So mukomeza gutanga ibibazo byanyu n'ibitekerezo byanyu kugira ngo tubashe kugendanamo neza, tubaba hafi, ariko tubakorera akazi kose kose, ibibazo byose mugenda mwiyibaza nyine. Kandi wibuke gukanda subscribe, ni ko kantu k'inzogera kari aho ngaho hasi gatoya. Sawa.